Genda ubwire Kennedy ngo azanire umufuka amazi, numara ugenda uryame. Kennedy! Mubwire yute. Kira kira. Ewe, noneho guturira kwica. Yozanire umufuka amazi. Yemereye nabi ejo amanurwa mu ijosi, sinzi icyo naze nyine mu mijugujugu kare ibimbuzo, afata umuntu noneho ntacyo aheruka gukora, nza gusanga ari grippe kandi nziza nshobora cyane. Uzi gushobora uca kwa muganga uzane imiti, urebe mu miti. Muri ino minsi hari grippe mbi cyane. Numara data ugende ga woge, ga wambare ihuzu nziza. Reka ndakunywa mingi. Ariko wariye data we? Ihute. Aya masaha umwana ndarara. Yariye. Noneho roye ndatinze, urabona yuko ntameze nka neza. Aya warwaye. Ibicurane bimereye nabi. Noneho hari ikintu jewe maze iminsi mbona ngasa nk'ukigaye, ntaza nivugira na menshi, jewe uranzi ndagira ngo roye noneho ngi rero n'akaryo keza ko kubona aho mpera, kuko igihe nje nari nje hano, hari ikintu nabonye kicyanshimisha. Ico ni igiki? Cyanshimishije kandi Amazi. jewe nabundi ibintu byo guca hano na hano, urabizi ko ngira ukuri kwinshi cyane, ngubereye ndi bofu wawe, umugabo wawe najwe umukurikira ku mugongo, sibyo? Ava yuko uza muri uru rugo, ushakwa muri uru rugo, grand frère nani Filipo yaragira umugore we aritwa Nyakinshasa. Nyakinshasa ndagira ngo urabizi, yapfuye abyaye rimwe umwana we waba muno. Si nyina wuriya? Urabizi, ayo makuru urayazi, ariko ndagira ngo nta wundi munsi nari nakubwira bene bino bintu. Impamvu mbivuze ni ikintu nabonye kirambabaza, kandi uko wowe twari tukuzi muri famille iwacu kwa gutandukanye n'uko ndi mu kugenda mbona muri ino minsi. Umwana nsanze mwamurundiye ihuzu n'umushi atomesa ari wenyine, uziheza umushi akarinda kuzana umugore cyangwa undi mushi kugira ngo bazifatikanye bazimese. Roye. Noneho ndatangaye. Ngaho uvuga cyane. Ufite murumuna wawe hano, uriya mwana Perusi. Mfite n'abakozi aba. N'abakozi batatu nk'uko ubivuze, kandi ndabizi yuko Filipo ntabuze ifaranga zo kureba umukozi. None ni gute wamutekereza ngo umwana w'imyaka 10, Roye, we, umwana w'imyaka 10 kuri muhezi ihuzu zitomesa abantu babiri, ukazimuheza ukazimushyira imbere, ufite abakozi uriha, ufite pe nimba tuvuge ntacyo abakozi bawe nubwo baba baragiye kuramukanya, tufite murumuna wawe ntumuheza zirahuza akazimesa. Umugabo wabega ndumiwe aho, ariko sheme mwagiye mureka kwinjira mu buzima bw'abandi bantu. Uwo mwana namubwiye ngo agende afate udusengeri twiwe agume, yari yambwiye ngo yabuze icyo akora, ndamubwira ati genda ufate udusengeri ugume wunyuguze, abakozi banje bamwe baze bapuriza amawuwa, abandi baze boza imiduga, naho urya w'umukobwa we karahendahenda umwana iyo mu cyumba. Perusi nayo yaravuye ku masomo, ndamubwira ngo yirambike aruhuke. None kubwira umwana ngo azingazinga agasengera, umwana yansabye akazi nokabwima, wasanze hamesa gute? Tubwize mukuru rero, kubera ko umwana atagiye ku ishuri, Kennedy si umunyeshuri? Aho. Ntari muri kane? None ese umwana gusiba ku masomo kuriya mubwira ngo igikuba kirakinga ko umwana yasibye rimwe? Ko abawe batasibye. Abanje batasibye, abanje bagira ubwenge bw'amukino. Royi, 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 royi. Muze mureka kwinjira mu buzima. Hari umunsi nari naza mu wawe kakubaza ngo umugore wawe ni marayika, njyewe uriya mwana w'umugabo mbanye nawe neza. Royi, ko ndakubwira ukandusha ururimi, ariko ibi bintu si byo, ibi bintu si byo. N'uworera umwana utari uwiwe si uko akwiye kumurera, kuko ejo ntawe ubizi, ntawe ubizi nawe wakenyuka umugabo agashaka undi. Ese wowe wakwifuza ko abana bawe babarera nk'uko nguko ufashe uno mwana? Ni ukuri kw'Imana. Ihuzu wavuga agasengeri kamwe, ihuzu ndagira ngo mwamuhaye ihuzu zose z'abaturanyi. Ihuzu nawe utokwicara ngo umese ko uraziheza umwana w'imyaka 10 ngo azime. Royi, tuza tubwiza uri umukirisitu Royi, nk'umuntu witeze ijuru Royi, nturikina mama mu ikanisa. Nawe nyine ngiye kuza kuvuga ubutumwa. Royi, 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 umwana wundi si ubwo nguko wari ukwiriye kumufata, kuko ntawe ubizi umuntu, ntawe uzigena ibi. Uriya mwana wari ukwiriye kumufata nk'abana bawe. Umugabo wawe ntacyo abuze. Iyo bari witwaje ngo ni ubukene, si ubukene mufite. Umugabo wawe ntacyo abuze. Umwana namusanze mu ikabutura iteye isoni Kuko hari umusumari wamufashe bahise. No, umwana ubuze 10,000 byo gutwara umwana munani ukamugurira ko Kennedy Gahoriwa azaza mu wanje nza mbibona. Ni ibintu ngenzuye, simbivugiye aho nganda umuntu ukuze, ni ibintu ngenzuye. Kandi igitangaje kikwereka ko nje ndakeneye kuguteranya nuko ntarabibwira umugabo wanje n'umunsi n'umwe tu, nuko ntarabibwira mukuru wanje n'umunsi n'umwe, sindabibwira umugabo wawe. Ese ngubu nyine nawe nufata telefone nkabwira Filipo, nkamubwira ibyo uri mu gufata niyo ukuza umuhendahenda, ugahendahenda Filipo ahari ukereka nk'ibi wari wikoze wamubaza ngo wariye, ngo bagize gute, kugiraga ngo ukange abantu. Njeho hari ngende vuga ngo Royi, Royi afata umwana neza. Ubwo ni ubujyajya. Abantu biteze ijuru si uko bikwiye kumera. Ugenda wisubireho kandi bikomeye isomo. Ni ukuri ko Imana, biriya si ibintu bizima gukora, biriya si ibintu bizima. Ndabizi ko ni byinshi, ni umwana niba ukiri mutoya ntiwamwegera ngo avuge, niyo navuga bavuga ngo ni iby'abana, ariko ndabizi ko ufite ibintu byinshi baba baramubujije. Uko nguko ukeneye ngo abana bawe n'uriya mwana bazokure bangana, uzobuge gutera urwango muri famille yawe, abana basange ese kuriya baba bavukana. Kandi kuriya nta mbaraga yagize kugira ngo abiwe ngo abure nyina, nta byishimiye kubura nyina nawe. Ni isi ntawe uzuyigenera. Eh? Abantu tuzo tuba ku isi nk'ababiteganyiriza. Eh? Tuzo tubera abandi icyitegererezo. Na Yesu yarabivuze neza, aravuze ati: "Icyo utokwifuza ko kikubaho, we ntukagikorera mugenzi wawe." Uko utakwifuza ko uriya bébé wawe yobaho nabi, undi yomufata nabi, yobura ibintu, cyangwa se yofatwa nabi bakamutraumatiza, cyangwa se bakamu ari kuri uwo mwana ni nk'umu esclave wawe, ari mu butumwa. Uwo cyifuzo icyo ngicyo, ku buryo uzamva ufite imbabazi iyo ugeze mu isoko, ukumva ugize imbabazi z'uko woza aricyo uzaniye umwana wawe. Ni nako uriya mwana nawe yifuza yuko yogirirwa ayo mahirwe, basi ukanamwibagiza n'agahinda ka nyina. Isi twese turi abatambuka, ugende wikubita agashyi. Simvuga amagambo menshi, ndagiye, ariko unambabarire nimba nubona nk'uko wari ushaka kubivuga ngo nturanyinjira muri famille, ngo nturagira gute. Sinaje nje kukwinjira muri famille, naje tuje kuganira kuko twaravukanye. Uri umugore w'umugabo wawe, uri umugore wa mukuru wanje, tuba turi abavukanye, kandi sinokwifuza yuko mukuru wanje asambura. Urambabara nimba navuze nabi, nimba Noneho navuze nabi. Shemeke, ukuntu ibintu bimeze, noneho navuga ko ubaye intwari kubera bino bintu byari bimaze kunteranya n'abantu benshi, bakamvuga, bakangamba, ntibabimbwire. Ariko ntangajwe n'ukuntu ugize ubutwari bwo kuza ukambwira rino jambo, kandi numvise ko rinkora ku mutima. Nawe ni ukugenda wisubira sisi. Bino bintu. Oya, reka nje ngende nihute. Wumvishije bazaca umugani ngo umwana w'ubwenge azamvira mu kavuyo, kandi gura umuntu ukuze.